muramura mwese ndabasuhuza cyane imana ikomeze barinde aho byo mukora mwese ubwo rero none atujye gukurikira akantu uyu muhungu yabategurira kaza kabafirire mwiriwe ameze mute muraho sino kwirirwa gusaza ahubwo muraho nshobora no kuba ari n'abanyumva nimugoroba mugoroba mwiza gitondo cyiza kuri mwese. So ikintu rero ntatinze ikintu uyu munsi mbafitiye gahunda mbafitiye uyu munsi tugiye kwiga ku kintu cya application tu application zikoreshwa tubona nyinshi zirenze ibintu byinshi ariko uyu munsi bwo none nabonye igitangazo nayikozeho ubushakashatsi cyane A1 imeze neza cyane. So rero tudatinze kujya mu cyo twita cyo twakita nka Play Store tugiye kureba muri Play Store wacu kuko turabizi app zose cyangwa se application tuba dushaka zose ziba ziri muri Play Store. Tujye gusachinga Play Store gushyiraho Play Store turebe ese iyo Play Store imezite irimo iki. So Play Store dore ngiyi hano bwiri na kure Play Store ntabwo iri kure dore ngiyi ya ngiyi niturangiza duhita tuyikirikaho itumara kuyikirikaho turahita tujya muri search kuko nyine ahangaha niho dusanga application zose ziba ziri. Tujya muri search dusachingemo macro iyo bita macro droid dore ngiyo hejuru kuri ako kantu nimba muri kubireba neza dore macro droid ngiyo hejuru ni iyi ngiyi ndi kuvuga dore ngiyo iyo macro droid nurangiza duhita tuyikirikaho tumara kuyikirikaho ni ukwidawunilodinga nyine nibyo tugiye kujyamo. Sasa ahangaha mu kuyikirikamo urabona dore ngiyi ngiyi hejuru handitse hariho kantu nyine open hano ku rubuni hejuru aha rero ari open ngewe nuko isanzwe irimo ariko ntamwe haba hariho insert cyangwa install ya so nibwo ni kuba biriho ku muntu utayifite ari ngiye kubera irimo ngiye ngiye gukanda kuri open nyifungure noneho kugira ngo wayibonye urabona ko dushakamo information yayo urabona yuko ahangaha abantu ni benshi cyane banayigiraho na izo star zose abona abantu bose bayidownloadinga ni benshi cyane urabona unique holes mbese amakomenti baba bayiteraho cyane. So kiro tugiye gukora n'iki twebwe tugiye kuyopeninga ndayi openinga ariko mwebwe ibiri install kuko yuko ifitanye n'abanditse install. So njye rero ndagira kuri open kuko nsanze ahangaha handitse kuri add macro ahangaha ku nguni hejuru ahangaha tureba handitse ngo macro ahangaha twebwe niho tujya mu gikorwa nyirizina aho ngaho ariko ibingibi bindi tureba utuntu twose turimo ni byinshi cyane biba biri muri apulikasiyo irarenze cyane ariko ngiye ikintu njya kubigishaho ni kuri add macro reka tuyikirike aho ngaha kuri add macro ahangaha barambwira nyine yuko ngewe zuzuye cyangwa se hari uburyo nyine ikintu gisabwa kugira ngo umuntu abagomba kugira kubanza akayisuzuma neza ntabwo ari ibintu sa wowe icyo ukora ni iki wowe icyo ukora ni ukuzwa jya nyine ahangaha muri add macro nk'uko mwabibonye wamara kujyamo urabona muri aka kantu k'umutuku handitsemo ngo trigger ahangaha mu kantu k'ubururu harimo action ahangaha ku kantu k'icyatsi ngo concentrate noneho duhereye kuri aka ko hejuru k'umutuku handitsemo trigger iri jambo ikintu risobanuye trigger ubundi ni nka gitera cyangwa se nk'ikintu gitera ikintu kuba ya ni nk'imbarutso tu ya ni nk'imbarutso mu yandi magambo then action n'aka kantu k'ubururu handitsemo action ni igikorwa then concentrate ni position ya pozisiyo iyo telefoni cyangwa se iyo ya telefoni yawe irimo. So twebwe ikintu none tugiye kujya no kuri trigger n'imbarutso rero tugiye kujyamo turebe ikintu cyitwa iyo mbarutso wakoresha kugira ngo icyo gikorwa kizabisabasa turaza tujya ngaha kuri ahantu handitse ngo call or sms cyangwa se call and sms abantu bisoma bitandukanye call and sms ahantu homberetse then urahita tuhakirika tumara kwakirika burakazana utuntu twinshi tw'umutuku tw'utubox ukuntu. So ahangaha hari ngo call active call incoming call outcome outgoing sms receiving call ended call sms. So iyo twebwe tugiye kujyaho ni kuri iya kabiri yo naberetse ni iyi ngiyi ngira ngo murayibona. So ni iyi ngiyi ya kabiri iyi ngiyi ya kabiri rero ya call incoming niyo turi bukirikeho
iyi rero nitumara kuyikirika ya call incoming barahita batwereka ngo select option. Select option ni uguhitamo amahitamo yawe. So guhitamo rero urabona ngo select contact, select group, select number, any number. Ahangaha kuri select contact ni contact ni abantu ufite muri telefoni. Select group ni mu group ukoreramo kuri telefoni kwa kundi abantu bahuza. Select number ni nomero ushaka yajyahamagara, yajya guhamagara bikagenda bikahabaho nyine cya gikorwa kingiye kubereka. Any number ni nomero yariyo yose. Ako si na byiza gukoresha buri murongo kwemerera buri murongo wose. Then tujya tujya kuri ahangaho nyine turavanga duhita tujya muri select contact tukande ok. Tukanze ok haza contact nyinshi za contact zo ndimo ndabwira aba bantu ufite muri telefone nange ni benshi. Njye rero nshatse ubu nahitamo abangaba abo umubare wose wahitamo birakunda bitewe n'inomero ushaka kugira ngo izaze guhamagara ahita abaye icyo gikorwa ngiye kubereka. Hita ukanda ok. Urabona aba bantu bahise baza aba bantu bahise baza nyine ahangaha hejuru kurenga ga ba bantu bo nyine nkiritseho muri calling coming. So uhite ugira ute urabona ko twiga twayirangije. Then icyo tugiye kuri no tujye muri action. Action naho turakika kuri akantu k'agasaraba. Iyo action ni igikorwa kizaba nyine iyo trigger urumva iyo mbarutse nimba ibaye nimba habaye icyo kintu kigwenda urugero nimba nkose gutya sibyo. Urabona action niyo nizahita iba kuri icyo kintu ni igiki. So action action dore ngizi rero ni nyinshi cyane. None action twebwe tugiye guhitamo ni iyi ngiyi ya phone. Aha tubona hari phone. Aha phone ahangaha hari phone aho mberetse kuri phone niho uzahita ukirika. Then uhita uza urabona nawe hari utuntu twinshi utuntu tune utuntu tungana gutya. Then wowe uzahita uza kwaka kambere kitwa answer call. Iyi ni kuri answer call. Wongere musubiriremo ni kuri utu tune tubanza turi mu ruhande rw'ibumoso telefone yawe nyine akambere kitwa answer call ni kuzakirikaho tugakirikeho. Then tuzahita nanone tubona tuti noneho urabona muri kwa action izaba no kuri answer call nimba umuntu agutelefonye noneho ushaka kumusubiza urabona ngo hariho no dre ntagutinda hagatinda mu wenda amasegonda abiri atanu hari icumi nimba ari abiri ntanda geti yigira nyine yifata nimba ari atanu ntanda kagahita kigira noneho nimba ari icumi gutyo gutyo. Then twebwe noneho ikintu tuzahita dukora tuzarangiza noneho njyewe njye muri aka ushatse we washyiraho no dre numva uhitamo yawe nyine ushaka kugurisha telefone nta minota myinshi irenzeho tu ya. So noneho uzahita ujya kuri 2 seconds uhita ukirikaho ako ushatse banashyiraho 3 cyangwa 5 bitewe n'amahitamo yawe uburyo ushaka kugira ngo telefone igihite yifata. Urabona noneho ko ahangaha naho byagezemo tu ya. Urabona ko ahangaha muri action naho ibyo maze kuvuga hariya bihise bijyamo muri aka kantu. Noneho kuri aka kantu k'icyatsi rero reka tujye noneho kuri aka kicyatsi ahakanditsemo ngo constraints. No constraints means nyine aha kuri constraints nababwiye ko ari position uburyo icyo kintu kimeze. Ese telefone ubwo nicyo kintu ndi kuvuga telefone yawe se irareba hejuru ese irubitse se mbese ibi bintu byose iki gikorwa kizaba ese telefone izaba irimo imeze gute izaba iri muri position ya. Ese ishobora kuba wenda irambitse hejuru ishobora kuba yizunguza ishobora kuba yijugunye ibintu nk'ibyo. So tuzahita tuza kuri aka kantu ko guteranya dukirikeho hanyuma turebe izo position dushaka kuba wenda telefone yaba irimo cyangwa se uburyo telefone yaba yaba imeze. Urabona ni byinshi twebwe rero tuzahita tuza kuri aka ngaka uzahita uza kuri aka ngaka ko hasi aka gahera ka sensors ya. So aka ngaka ka sensors aka ngaka mureba hasi gahera. So ni kuzahita ugira ute ukirikaho nugakirikaho uzahita ubona utuntu tune ya utuntu tune tw'icyatsi. Akantu wowe uzahita uzaho ni aka ngaka ka device facing ayo. So urabona iyi ngiyi device facing ni iya mbere right sensor device orientation proximity sensor. So we uzahita uzaho ni iyi ngiyi ya device facing aka kambere. Aka kambere ko ku ruhande rw'ibumoso rwa telefone yawe hasi sibyo. Device facing uzahita uyikirikaho nikirikaho bazahita bakwereka ngo ibintu nyine ngo device facing ibi nyine ibi ni ibiranga tu ni ibiranga kano kantu karimo aha. So urabona ngo ni work with the screen off. So ahangaha nicyo bishaka kuvuga urabona ahangaha kuri ahangaha hejuru bari kutwereka ngo work with the screen off. Ibi ngibi ni igihe ese iki gikorwa kiza nyine nibyo ya position yawe ndimo ndakubwiye. Ese nimba telefone wenda ugira ifunze nanone telefone zifata bagutelefoni nke izahita yasaringa ko hanyuma uhita uvuga ya utiri gukora kuri telefone mbese n'ibintu biri automatique tu. So hanyuma uzahita nyine uza ukuzuzemo ukavivure
ya uzahita ukavivuramo tu uzahita ukavivuramo uzahita ukikamo then urangiza tujye none kuri utu ngutu dutandatu turi utuntu tw'umutuku turi utuntu tw'umutuku naho urakirikamo akantu kamwe ushaka kugira ngo telefone yawe uburyo iza ahangaha impamvu nka vivu gakoresha ngo waka with the screen off telefone cyambere iki gikorwa gishobora kuba telefone yabo ifunze yabifunguye byose byaba nta kibazo utaza wenda telefone ibifunguye wenda uyifate ugira ibiki n'ibiki bikurushya uzahita uvuga then face up ahangaha no buryo telefone imezemo face up ni kwa telefone nyine yubuye ku ireba hejuru then the face down ni buri kuba yubitse vertical upright rabyumva vertical upset so iki ngire ngira ngo ngiye mbabwireho reka tukirikemo muri aka ngaka ka mbere face up then ugita tukika kuri okay then urabona ko ibintu byatunganye urabona kuri aka kantu k'umutu trigger sasa none ngiye kubasobanura neza wende twa turimo nyine turabikora kugira ngo nyine bakurikiye babyumvise sibyo then triggers ni imbarutso so if niba umuntu akukorinze tuvuga nibwo aba umuntu aguhamagaye runaka ufite muri telefone yawe ngiye urabona ko nabashyizemo nabiberetse uburyo babashyiramo nimba runaka gutelefonye iyi ni trigger nimba uwo muntu agutelefonye bizahita bitera impamvu cyangwa se bizahita bitera igikorwa cyo guhita yasaringa iyi telefone izahita yasaringa muri action nabiberetse uburyo bajyamo muri action izahita yansaringa call izarindira amasegonda abiri nk'uko nabishyizeho hari igihe ushyiraho nodre nk'uko nabiberetse cyangwa se ugashyiraho 10 cyangwa se 5 seconds aho ngiye nashyizeho 2 seconds yahita yansaringa nta bintu byo gutinda then constraint ni ukuba telefone yawe uburyo izaba ese izaba ireba hejuru ariko ngiye nashyizeho ko izaba ireba kuko twebwe dukunda nyine gufata telefone tukayikora nko kuyishyira ahantu ireba hejuru so ya niyo mpamvu ngiye nabishyizeho kuko ngiye ngo nabishyiraho ndeko namwe ntago washyira telefone ahantu yubitse ya sinika then iki ngiki rero ikintu nashaka kubereka ni ikintu nashaka kubereka ni uburyo umuntu ashobora kuguhamagara no buryo umuntu ashobora kuguhamagara telefoni yawe ikitaba utayikozeho telefoni ikitaba ku masegonda wayishyiriho n'imbara abiri n'imbara atanu n'imbara icumi utayikozeho icyiza rero cy'ibi bintu ni igiki icyiza cy'ibi bintu cyo kuba telefoni ushobora kuyishyira ahantu umuntu ya telefoni igahita yitaba icyiza cyabyo hari ukuntu ushobora kuba ufite nk'ibintu mu ntoki byinshi wenda urugero nko mu kazi tu uri muri staff runaka so ukavuga uti ah telefone z'ubundi ajya kwishyikira njya gukanda yesa mbese muri make nk'aho gakoreshejwe nabyo nzabibereka ibintu ni byinshi cyane kuko aka kantu kabitse ibintu byinshi nabibereka ariko ngiye ikintu nashaka kuberekera ni iki ngiki ku buryo telefoni ushobora kuyishyira nk'uwenda nko ku meza runaka cyangwa se ukayishyira nk'ahantu runaka cyangwa iri nko mu mufuka baguhamagara ikarindira amasegonda abiri umuntu agahita avuga mugahita muvuga mudakoze kuri screen cyangwa se any button on the phone ya so ni uburyo telefone ushobora kuyikoresha utayikozeho ikitaba automatically utayikozeho bikaba rero byakorohera mu buryo bwo kugira ngo telefoni uyikoreshe neza sawa murakoze ni icyo kintu ngira ngo mbereke ni ikintu ngira ngo mbereke kuri iyi app ikindi rero ushobora guhita wenda ukora kugira ngo wenda ujye uhora wibuka tujye twibuka gushyiraho title ubwo nyine ugiye gushyiraho wenda ngiye nitwa Samuel ushobora gushyiraho izina runaka ushobora gushyiraho izina ry'umwana wawe ushobora gushyiraho izina ry'ikintu mbese wajya wibuka tu as a title iyi ni nka title then ugahita ukirika kuri aka kantu kameze nk'agasaraba tu aka kantu k'agasaraba akangaka ni kwitukirikaho akangaka ni kwitukirikaho kugira ngo nyine wemeze igiko zina ryawe ryemere ya nuko nguko ibintu bigenda ugahita ugakirikaho bikaba byakunze ahangaha nyine bahita bakwereka bati urabona ahangaha nyine irimo irajyamo tu ya so ubu yagezemo then uraza ukajyamo muri macro kuri utu tuntu two hasi utungutu then ugahita ugakirikaho kareba nimba ibyo bintu koko byakunze then urabona ko byakunze dore ngiyi tu ngiyi Samuel dore ngaka urabona kari muri aka kantu aka ngaka wakabonye ahangaha handitsemo ngo Samuel ngo korwe bisa urabona ko ibintu byakunze tu urabona ko yagezemo reka mbibereke neza urabona ko yagezemo cyane aho ngaho mberetse then urabona ko byakunze so ikindi ndumva ari ibyo ngibyo tubiri urabona ninge nanjye ndayikoresha cyane urabona ko nshyiramo ibintu byinshi screen on ibintu nk'ibyo ariko urabona ko yagezemo sasa rero ibi ngibyo bimaze kuba
biba byakunze ubu ngubu. Ubu umuntu aguterefonye nk'uko uko umaze kwishyiramo na wishyizemo nona umuntu yaguterefonye yarindira amasegonda abiri gahita yita. So murakoze cyane rero kuba munkurikiye yari Samuel Inshuti so ndabakunda cyane kandi mukomeze Imana ibane namwe murakoze. Okay. Goodbye.